umwarikazi wabonye izuba ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'1988, akaba yaravukiye mu gace bita St Michael Parish hariya i Barbados muri Amerika y'Amajyaruguru. Amazina ye yose bamwita Robin Rihanna Fenty, wamenyekanye mu muzika nk'umuririmbyi ndetse akanandika indirimbo. Si ibyo gusa kandi uyu mwarikazi ni umukinnyi wa filime kuko yagaragaye muri filime nyinshi harimo nka Oceans yasohotse mu mwaka wa 2018, hamwe n'iyitwa The Loud Tower yasohotse mu mwaka wa 2015, harimo n'iyitwa Man Down n'izindi nyinshi. Uyu muhanzikazi afite ababyeyi bombi, harimo uwitwa Ronald Fenty ariwe papa umubyara n'uwitwa Monica Braithwaite ariwe nyina umubyara. Mu mwaka wa 2005 nibwo Rihanna yasohoye alubumu ye ya mbere yise Music of the Sun, ari nayo iriho indirimbo ye ya mbere yise Born Del Play. Hanyuma mu mwaka wa 2006 Rihanna yasohoye alubumu ye ya kabiri yise A Girl Like Me. Iyo alubumu yayikoreye muri Def Jam Recordings. Muri rusange Rihanna afite alubumu zisaga 8 kandi zose zakunzwe. Uyu muhanzi yatwaye ibihembo 9 bya Grammy Award, akaba yarabaye umuhanzikazi wa kabiri ubikoze nyuma ya Beyonce. Uyu muhanzikazi kandi bita Rihanna yakundanye n'ikirangirire muri muzika benshi bazi nka Chris Brown, gusa ntibyaje kugenda neza kuko bahise batandukana mu mwaka wa 2009. Ibi byatumye Chris Brown ahita amwanga, agatangaza amashusho menshi ku mbuga nkoranyambaga ze amutuka anamusebya. Uyu muhanzikazi kandi afite abana babiri, harimo uwo bita RZA Arthur Stone Meyers hamwe n'uwo bita Riot Rose Meyers. Uyu ubu tuvugana uwo bita Asap Rocky niwe mugabo we bidasubirwaho, dore ko bibarutse umwana wabo wa mbere mu mwaka wa 2022 ariwe bise RZA. Uyu muhanzikazi uzwi nk'umukire kabuhariwe kuko ajeje ipinda risaga biliyoni 1 na miliyoni 400 z'amadolari y'Amerika, akaba ari nawe wa mbere kuri uyu mugabane wa Amerika mu bari n'abategarugori. Nubwo Rihanna agaragara nk'umwana ariko siko biri, kuko ubu ikinyamakuru Robers cyamaze kugaragaza ko amaze kuzuza imyaka 36 yose. Turabashimiye mukomeze kudukurikirana kuri Online Peace TV. Utarakora subscribe turagusaba kuyikora kugira ngo ujye ukurikira